Munsi utazigera uva mu mutwe wawe utazigera wibagirwa umunsi wabaye kurusha indi minsi yose umunsi nicaye hasi burundu umunsi wambabasha kurota ibintu byose nabyibutse ndababa kuko nubwo nagendaga nabi narigenzaga ava mu nzu agera ahantu hose numva nifuza umwana yakujyana mu bwiherero urumva uyu munsi ndageragezwa kubera iki kubera ko ntashoboye kwihagurutsa ngo nijyane aho nshaka nakujyana mu bwiherero biragoye urumva ko bibabaje cyane hanyuma mu buzima ni iki kintu gikunda kukugora cyane kikakugora ariko kujya kukibona ya mibereho ni ikintu kigunda kukugora cyane kuboneka ikintu kingora cyane kukibona ni ukubona pampa urabona ko meze kubona pampa birangoye kujya kwivuza biragoye cyane sinabasha kubasha kubona uko nivuza ni ukuvuga ngo usibye kubona nk'abantu basenga bakama nk'ayo 500 nkabona isabune ariko ubundi byose birahuhije nta kintu na kimwe cyoroshye muri byose ni ukuvuga niba mbyumva neza no kwiherera ubikora wicaye ahuri niyo mpamvu ukenera pampa niyo mpamvu zikenera iyo utazibonye bigenda bite iyo ntazibonye nyine ubwo nyine bisaba kugira ngo abe ahari ari buza kumfasha nimugoroba ahabonekeye ahabonekeye iyo ubikeneye ataraboneka mbikeneye ataraboneka nyine binsaba kuba nabwira nk'umubyeyi ku ruhande w'umuturanyi akaba yamfasha atabonetse nyine ubwo ni ukubikorera buri nta kundi numva ari ubumuga bwaje busanzwe nk'uko n'abandi bose bamugara ariko warabyumvise narabyumvishije abantu babivuga kenshi cyane bakavuga ko watanzwemo igitambo bavuga ko natanzwemo igitambo ariko nkurikije n'amakuru nagiye mfata nsenga ntabwo ariko bimeze ariko utarasenga nawe niko wabifataga njye ntarasenga ariko nabifataga ahubwo nkanarankara cyane nkarakazwa n'icyo kibazo kuko nawaga mbona ntameze nk'abandi bana bikangora cyane kubyakira uti bavuga ko watanzwemo igitambo ukavuga ati ntago yaba ari byo hanyuma umaze kubona mu rugo bakwirukanye ntago wabihuje byo nyine nahise mbifata nyine nshaka kubihuza ndabihuza mbona ko mbihuje ariko bigezeho mbyikuramo ndavuga ngo reka mbyakire kuko n'ubundi niko bigomba kugenda mu buzima mbese mu kwirukana cyangwa kugutoteza ababyeyi cyangwa n'abo bavandimwe bawe bakubwiraga ko bakuziza iki muri make njye nashakaga ikintu banziza nkakibura ariko bagashaka ibintu byo kunaniza kugira ngo nkunde nsohoke mu rugo babone nyine n'abavira mu rugo kuko babonaga ko nta kintu ushobora kubafasha nta kintu ushobora kubamarira bakantoteza cyane banuka bakambwira ibintu byinshi byo kunkomeretsa kugira ngo nzakunde babone nahaguruka nkagenda ntabwo nigeze niha ibyiringiro cyo kubona ko nabaho ariko nkundiye gusenga nibwo naje kubona ibyiringiro harya wambwiye ngo witwa nitwa Musabyimana Florence ni Florence wari ugeze gutekereza kwiyahura ntabwo ari rimwe si na kabiri ni kenshi cyane ngenda n'amaguru numvaga nagenda nkiyahura bitewe n'ubuzima nari ndimo ntabwo bwari bwiza numvaga wakiyahura hari inshuro imwe wabigerageje ariko nyine nabwo ntabwo byoroshye ni ukumva nyine rimwe na rimwe akancu ntabwo uzakambwira nabi mbese ukabona akamfata nk'umuntu nyine utarambyaye birumvikana ntabwo byabura ndanje amagambo yabaye makeya iyo umuntu anuka akambwira nabi bituma nsubiza ubwenge inyuma nkabikurura avuga nese ubu ambwira nabi gutya areba njyewe naranze kuba muzima nk'abandi icyo kintu kirambabaza kiko kinkomeretse umutima kigatuma nibuka n'ibindi byose nanyuzemo bikomeye hari abajya babigerageza kukubwira nabi barabikora ubiherutse ni ryari ubiherutse ni muri iki cyumweru gishize kibanjiza noheli na bonane yakubwiye ngo iki yaraje arantuka ambwira amagambo mabi arambwira ngo abe na nyoko yarakwanze ari njyewe uzakomeza kukwishingira yakubwiye ngo na nyoko yarakwanze si uzakomeza kukwishingira wambwiye nabi gutyo nimbabaza
cyane rero. Reka nizere ko gahunda zimeze fresh, nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari, natwe turakomeye turashima Imana. Ndi Albert Niyonsaba kuri screen zanyu, turi kumwe n'umukobwa tugiye kuganira, cyane kuganira nawe. Yahoze kera yigenza nkuko naje kumureba nigenza, ariko bizakurangira nyuma agende mu igare cyangwa se nk'icyo tumenyere nk'isimburangingo, ari uko byagenze kugira ryenderemo nacyo cyane kugira ngo nganire nawe. Nawe turaza kumuha ikaze atubwire inzira y'urugendo rwe uko byagenze kugira ngo abe agendera mu igare cyangwa se mu isimburangingo. Tuguha ikaze kuri kamera zacu. Ndamusabye Imana France. Umwe mu bantu babana n'ikibazo cy'ubumuga. Yego. Nafashwe mfite imyaka 6. Ntangira ngenda gake ariko ngenda nabi ukuntu. Ugenda nabi ukuntu. Fara, ukuvuga ngo wavutse uri muzima nk'abandi bana nta kibazo. Navutse ndi muzima ngenda nk'abandi bana nta kibazo. Mvuka mu bana bangahe? Mu bana 8. Bana 8. Uri umwana wa kangahe mu rugo? Uri umwana wa 7. Uri umwana wa 7. Hano twagusanze ni mu rugo? Anga ntago ari mu rugo. Ntago ari mu rugo. Baraza kumenya makuru yawe kubera ko nari mbikubajije, namenye ko mu rugo wamaze guhura n'ibyo bibazo urirukanwa, nibyo? Niko byagenze. Mu rugo barakwirukana? Mu rugo bacu baranyirukana. Akungira rero utangire urembe kugera ubwo ugendeye mu igare, byatangiye bite? Kugira ngo bigere aho ngendera mu igare, nagendeye mu igare muri 2009. Na 2019 nibwo nahuye n'ubumuga bwo kwicara hasi burundu. Burundu ufatwa rero wafashwe utereka tujye mbere ugifatwa. Mbere nkifatwa nagendaga ncumbagira akaguru k'imoso. Nkagenda ncumbagira bigenda bikura bikura. Bikura cyane. Noneho bigeze abiri mu kabya mu kandi kaguru k'iburyo. Birongera birazamuka bifata amaboko bibiri kabiri. Bifata umugongo 2010. 2010 nibwo nacitse umugongo. 2019 nibwo watangiye kugendera mu igare. Nibwo natangiye kugendera mu igare nyine byabaye ngo bakugendera. Ufatwa n'uburwayi, ukimara gufatwa n'uburwayi wagerageje kubibwira bahe bakujyana kwa muganga, ntago wabwiraga ko watatswe n'uburwayi. Banabibonaga kuko byaje bigaragara, nanabibabwiraga bakabyumva, ariko kumvuza nyine barabyihorera ntibabona ubushobozi. Naho baboneye ubushobozi banga kumvuza ndabyihorera, ndavuga reka ntuze 2006-2005 nibwo nabonye kwivuza mu nkuru nziza. Nivuza mu nkuru nziza mwaka ari umugabo usanzwe uzakira, ariko naragendaga ngendesha amaguru, ariko mfite ubumuga bugaragara abantu bose ku buryo buri wese abibonaga. Noneho rero birangije ndakura nyine nkurana nabyo. 2010 2007 baransezerera. Bamaze kunsezera, ariko navurwaga ku buntu kuko ababyeyi nta cyagendaga, ntabwo bamfashaga. Noneho 2007 abaterankunga bamfashaga barahagarara. Bahagaze baransezera, barambwira ati taha ujye ukorera iwanyu mu murenge. Ngeze mu murenge naho biranga, abaterankunga bahagaze, abasosiyali badukurikiranaga barahagarara. Nibwo nabonye kwicara burundu mbura ubushobozi namba kugeza n'umunsi nagone nongera kwivuza. Umakuru wagiye wakira rero ugakeka ko uburwayi bwawe bwavuye kuki? Umakuru nagiye nakira njyewe bambwiraga yuko ari imbasa, bakambwira ko ari imbasa, bagiye mbese bakambwira ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ariko nje kureba nsanga atari imbasa. Nkajya numva njye ari nk'imitsi igenda yikuba n'amagufwa. Ukabihuriza ute kuba mu rugo barakwirukanye? Turaza kuhagera ko hari abavuga ko watanzwemo igitambo, aho byaba bifite aho bihuriye n'ukuri? Oya, ntabwo ari ukuri. Iby'igitambo byo ntabwo ari ukuri. Njye numva ari ubumuga bwaje busanzwe nk'uko n'abandi bose bamugara. Ariko warabyumvise? Narabyumvishije, abantu babivuga kenshi cyane. Bakavuga ko watanzwemo igitambo. Bavuga ko natanzwemo igitambo. Ariko nkurikije n'amakuru nagiye mfata nsenga, ntabwo ariko bimeze. Ariko utarasenga nawe niko wabifataga? Njye ntarasenga ariko nabifataga. Ahubwo nkanarankara cyane, nkarakazwa n'icyo kibazo.
kuko nabaga mbona ntameze nk'abandi bana bikangora cyane kubyakira uti bavuga ko watanzwemo igitambo ukavuga ati ntago yaba ari byo hanyuma maze kubona mu rugo bakwirukanye ntago wabihuje byo nyine nahise mbifata nyine nshaka kubihuza ndabihuza mbona ko mbihuje ariko bigezeho mbyikuramo ndavuga ngo reka mbyakire kuko nundi niko bigomba kugenda mu buzima niko bigomba kugenda mu buzima hanyuma rero urarwaye kugera ubwo abaganga kugera ubwo abaganga bakubwiye kugomba kuba uri mu rugo ariko uhageze wabanye n'ababyegeye kingana iki nyuma yo kuva kwa muganga nabanye nabo imyaka igeze nko muri 5 5 nuko bigezeho barakwirukana bigezeho baranyanga burundu kuko wabonaga ntacyo maze ntacyo mbese wabonaga ko ntacyo nakwimarira mu kukanga rero bakwirukanye mu buhe buryo wavuye mu rugo ute nge navuye mu rugo nyine mu rugo bahora banyuka igitutu mbona bikomeye nkabona nta mahoro nta byiringiro birangora cyane kugira ngo nakire ubuzima noneho rero ngeze amahirwe mbona umugiraneza aranyakira anyakiriye ndaza nyine turabana ariko mu buryo n'ubundi bwo gusenga tunasenga turibanira nyine tubana gutyo mbese mu kukwirukana cyangwa kugutoteza ababyeyi cyangwa n'abo bavandimwe bawe bakubwiraga ko bakuziza iki muri make nge nashakaga ikintu banziza nkakibura ariko bagashaka ibintu byo kunaniza kugira ngo nkunde nsohoke mu rugo babone nyine n'abavira mu rugo kuko babonaga ko nta kintu ushobora kubafasha nta kintu ushobora kubamarira bakantoteza cyane banuka bakambwira ibintu byinshi byo kunkomeretsa kugira ngo nzakunde babone nahaguruka nkagenda ngize amahirwe rero mbona umuntu unyakira wagenda iryo joro icyo uwo munsi ugenda se nibo bagusohoye cyangwa nuko wabonye ibyo bagukorera birenze ufata umwanzuro wo kugenda ubundi bo bari barangije kunsohora ngira amahirwe rero uwo muntu aramfasha bagusohoyeze bakubwira kugana he nge nababajije ahantu njya barambwira bati iyo uzajya hose ntago bitureba we yumvaga ko nta kintu bimutwaye nta n'ikintu bimurebaho ndangije rero nifashisha umuntu ndamuhamagara amubwira yuko mfite ikibazo mu rugo byanze nabuze ahantu ho kuba arambwira ati ngwino ubu bana n'abandi bana ubwo Imana izakora ikigomba gukora papa na mama wawe bakubyara nibo bagusohoye mu nzu yabo mama wenyine niwe nabanaga nawe na murumuna wanjye papa nawe ugihari papa nawe uhari yitabye imana nyoko wakubyaye agusohora mu nzu ansohora mu nzu abandi bavandimwe se bakavuga ngo iki abandi bavandimwe ni abandi bavandimwe benshi mfite abavandimwe babiri batatu nibongera abandi babiri rero bari bari mu ngo zawe noneho umwe niwe twari turi kumwe mu rugo nawe ukabona ntakigenda mbahamagaye mbabwiye barambwira ngo ibyo ntabwo bitureba ibitureba n'iby'abana bacu niko bambwiye bituma rero mbabara cyane mfata umwanzuro wo gukomeza urugendo ihangane mu guhura n'umuntu rero ukwakira akemera kukubana cyangwa se akemera kubana nawe hari imyanzuro wajya gufata ku buzima bwawe ukaba wakiyambura ubuzima ntabwo nigeze niha ibyiringiro cyo kubona ko nabaho ariko nk'undi yagusenga nibwo naje kubona ibyiringiro harya wambwiye ngo witwa nitwa Musabyimana Florence wari ugeze gutekereza kwiyahura ntabwo ari rimwe si na kabiri ni kenshi cyane ngenda n'amaguru numvaga nagenda nkiyahura bitewe n'ubuzima nari ndimo ntabwo bwari bwiza numvaga wakiyahura hari inshuro imwe wabigerageje ntago ni nka gatatu nabikoze byagenze bite ariko ntago nigeze wabikoze nge numvaga nagenda nkajya mu ruzi nkagenda najya ku ruzi nari ukuntu amazi ameze sinyagemo nkahita nkata nuko byagenze
kintu gahita ukata ugataha tora ihangane ihangane hanyuma umaze kuva mu rugo rero deja tutatwahava abantu bavugaga ko wenda bagutanzamo igitambo hari ubwo wanyu bari bafite hari ibimenyetso babiboneraga bavugaga gutyo gusa hari amafaranga bari bamaze kubona ko twumva ko umuntu watanzwe mu gitambo wende aho bakira reka reka nta kintu bari bafite nta bimenyetso byari bihari bavugaga gutyo nyine kuko iyo umuntu afite ikibazo ngiki abantu bamuha akato none wanguha akato nawe ukarushaho kwiheba Niyo mpamvu uraza rero umuntu arakwakira ubuzima banyemo no we mwafatanya kubona ibibatunga ubuzima babo mu kwefura ni kuvuga ngo nyine niwe ugendaga pagasakaza tugaha ariko nyine ntabwo ntabwo byoroshye nuko nyine rimwe na rimwe akancu naguza akambwira nabi mbese ukabona akamfata nk'umuntu nyine utarambyaye birumvikana birumvikana ntabwo byabura danje amagambo yabaye makeya ibibazo ibibazo byo ntabwo byabura bigomba kuza kuva wava mu rugo kugeza ugeze ahangaha ngo usanze mama hano bamaze imyaka ingahe njye ntabwo mamaze imyaka myinshi ndumva mpamaze amezi ageze muri atandatu reba amaze amezi atandatu iwanyu atandatu mu rugo iwanyu nta muntu uzahuriye barahazi kuba bahazi ariko ntabwo bari baza kundeba reba arahazi noneho umuntu wagufashe bari basanzwe baziranye nawe bari basanzwe baziranye nawe ntabwo baza kukureba ariko nta n'umwe wari waza kundeba n'umusore nuko byagenze ndanje ihangane ubuzima niko bumera nyine bibaho tuba mu buzima butandukanye twese ntitwaba mu buzima bumwe no kwakira ubuzima ubayemo kandi wambwiye ngo urasenga imana izagutabara izabigenza neza hanyuma mu buzima ni iki kintu gikunda kukugora cyane kikakugora ariko kujya kukibona yaba imibereho ni ikintu kigunda kukugora cyane kuboneka ikintu kingora cyane kukibona ni ukubona pampa urabona ko meze ukuboko kubona pampa birangoye kujya kwivuza biragoye cyane sinabasha kubasha kubona uko nivuza ni ukuvuga ngo usibye kubona nk'abantu basenga bakampa nk'ayo 500 nkabona isabune ariko ubundi byose birahuhije nta kintu na kimwe cyoroshye muri byose ni ukuvuga niba mbyumva neza no kwiherera ubikora wicaye aho uri niyo mpamvu ukenera pampa niyo mpamvu zikenera iyo utazibonye bigenda bite iyo nazibonye nyine ubwo nyine bisaba kugira ngo abe ahari ari buza kumfasha nimugoroba ahabonekeye iyo ubikeneye ataraboneka iyo mbikeneye ataraboneka nyine bisaba kuba navuga nk'umubyeyi ku ruhande w'umuturanyi akaba yamfasha atabonetse nyine ubwo ni ukubikorera aho uri nta kundi urumva ko rero ni ibintu bigoye kugira ngo ubone amasabune amavuta noneho uri n'ahandi biragoye kubona ibintu byose urumva biravunanye nibyo kurya nabyo urumva ni ibibazo biragoye nawe nta kazi afite ngo uvuge ngo afite akazi gafatika afite abana rera ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye byoroshye ntabwo wagukemurira buri bintu byose birumvikana nta bushobozi yabibonera ntabwo afite ndanje no mu bavandimwe babimuvukana bose nta n'ujya amenya amakuru yawe rwose nta n'umwe ushobora kumenya amakuru yanjye nta n'uwo ukeneye kumenya nta n'uwo ukeneye kuyamenya nyuzamo ukaba ndabahamagara tukavugana ariko ukumva nta gahunda bafite yo kuza kundeba tujya tuvugana ariko nkumva nta gahunda bafite abandi bavandimwe babitabye imana abandi bavandimwe bajya babitabye imana barapfuye ahantu mama waba se aracumbitse cyangwa ni inzu yanyu ahantu ari we ntabwo acumbitse ni igihe ucumbitse mama wawe ahantu ari arakodesha cyangwa ni inzu ye abamo ni inzu ye ntabwo acumbitse ni igihe ucumbitse
kubona ubushobozi rero bwo kujanza abona hano kubana ibyo bigoranye cyane akeneye ko hari uwamufasha kubona ibiribwa uburyo ndetse naho kuba kuko ahaba nyine murabyumva ni umuntu umucumbikiye kandi nyine iwabo w'ahandi ni iwabo w'ahandi amahanga ngarahanda niko bajya babivuga birashoboka ko we umuntu ashobora kugufasha cyangwa kukugira neza ariko akagira igihe akarambirwa ntawe utarambirwa mu buzima ntawe abisekera uwo ugufite cyane ko n'umubyeyi wawe wakubyaye yararambiwe rero n'umuntu wo handi kurambirwa ntabwo twabimusekera ntawamuseka ahubwo yarakoze yarakoze nyatari ubu se ujya uvanga ugatara ukajya ahandi hantu cyangwa ni ukwigomera hano paka ni ukwigomera mu rugo numvise ngo bagutanzemo igitambo ngira ngo kuko nibyo niko niyo makuru nari mfite buriya najya nzi ko ariko byaba bimeze ariko kubera yuko barabivuga ariko njye simboneye igihamya nkavuga ntese ubundi umuntu bamutangamo igitambo gute naje nzi rero kurama ibyo bimenyetso ukambwira uko byagenda nzi ko ndaza kuva hano njyanye amakuru y'ukuntu umuntu bamutangamo igitambo ntago mbizi kuko numva nafashwe ndi umwana niyo baba baranabikoze ntago nabimenya ariko ndumva ibitambo ntabihari kuko ubundi ahantu kuva kera uko nagiye mbyumva abantu bagenda bakajya kugutangamo ibitambo byibuza n'abantu bafite ibitereko bita bya nyabingi n'ibiki byose ibyo rero ntabyo nigeze mbona nta ruhimbi nigeze mbona iwacu niyo mpamvu nakubwira ngo ibitambo birahari kandi abandi numvaga bavuga ko ngo ari ahantu baba barashyize nk'ibintu by'uruhimbi bakagira ibintu basasira nabyo nabonye nabyo ugeze ubona wakuze mu rugo ari abakirisitu rwose ntabwo bari abakirisito bari abantu bo hanze badasenga ariko ibintu by'abapfumu ntabwo nigeze mbona babijyamo ntabwo nigeze ngewe mbibona niyo mpamvu ntakubwira ngo rero harimo ibitambo naramubonye ajya mu bapfumu fura muri urwo rugendo rwose wanyuzemo ni uwuhe munsi utazigera uva mu mutwe wawe utazigera wibagirwa umunsi wabaye kurusha indi minsi yose umunsi nicaye hasi burundu uwo munsi wambabaje kuruta ibintu byose niyo mbyibutse ndababa kuko nubwo nagendaga nabi narigenzaga nkava mu nzu nkagera ahantu hose numva nifuza uyu wa nyakwijyana mu bwiherero urumva uyu munsi ndageragezwa kubera iki kubera ko ntashoboye kwihagurutsa ngo nijyane aho nshaka nakujyana mu bwiherero biragoye urumva ko bibabaje cyane birababaje ibyo bintu bimbabaza mu buzima bimbabaza cyane kuruta ibindi minsi yose nabayeho kuruta indi minsi yose wabayeho uretse uwo munsi n'iki kindi kiba kikubabaza mu buzima tubamo n'ubundi bwa buri munsi mu buzima bwa buri munsi ikindi kintu cya kimbabaza niyo umuntu anuka akambwira nabi bituma nsubiza ubwenge inyuma nkabikurura avuga ese ubu ambwira nabi gutya areba ngewe naranze kuba muzima nk'abandi icyo kintu kirambabaza kiko kinkomeretse umutima kigatuma nibuka n'ibindi byose nanyuzemo bikomeye hari abajya babigerageza kukubwira nabi barabikora ubiherutse ni ryari ubiherutse ni muri iki cyumweru gishize kibanjiza noheli na banane yakubwiye ngo iki yaraje aranuka ambwira amagambo mabi arambwira ngo wowe na nyoko yarakwanze ntabwo ari njyewe uzakomeza kukwishingira yakubwiye ngo na nyoko yarakwanze si uzakomeza kukwishingira wambwiye nabi gutyo n'imbabaza cyane rero ndavuga ni imana ifite inzira zareba ukuntu yabigenza nanjye mbona aho guhagarara abona ubundi bufasha kuko byarambabaje kurusha ibindi byose furaha ugira telefone telefone ndayifite urayifite uzi nimero zayo nimero zanda zese zivuge kugira ngo umuntu udukurikiye nanjye ndaza kuzishyiraho hano umuntu udukurikiye yumva ari cyo yagufasha
undi aze kukwandikira cyangwa natwe yatwandikira ntacyo zivuge mizaru karindwi umunani zero umunani cumi na gatandatu magana arindwi na rimwe Florence ibaruye kuri telefoni ibaruye kuri nde njyewe yee Musabyimana Florence Musabyimana Florence Flora ihangane bibaho ariko umbe mana kunda kushwa ko byagenda kose bizacinzira kandi ndabyizeye sibyo usoza hari ubutumwa waha badukurikiye ubutumwa naho abantu badukurikiye naje gukora nsenga ubutumwa nabaha uraboneka muri zaburi ya 41 umurongo wa mbere turahera mu murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatatu ubwo butumwa nibwo njyewe nabaha buri muntu wese ushoboye gusoma akabisoma kuko njye ntabwo nabashije kwiga ntabwo nigeze niga kubera ikibazo cy'ubumuga cyenda kane nari mfite ubumuga n'icyenda gatanu ntangiye ishuri bita byanga ese ubumuga bwagufasha kera noneho bwamfashe muri 93 93 ubwo nafashwe nibwo wafashwe ariko natangiye ngenda nabi nibwo atangiye ugenda nabi ni ukuvuga ngo umaze imyaka irenga 28 ubayeho utyo nk'uko byagenze ikindi kintu nabwira abantu badukurikiye bajya bagerageza kwihanganira abantu babana n'ubumuga kubera ko abantu babana n'ubumuga babaho nabi kandi bagira ibikomere byinshi iyo ubashije kubyihangana nawe imana iguheraho umugisha yego ubwo ni ukuvuga ngo niba mbyumva ufite imyaka irenga 33 33 ndayigize 33 ushobora kujya utekereza kuba washaka icyo gitekerezo sinjyanigira bitewe n'ubuzima ndimo yego nyine byashobotse byabaho ariko ntabwo nagira igitekerezo cyo gushaka kandi mbona naho mpagaze kuko hari igihe cyageze mbona ko umuntu wese ari nk'ababashije kunoteza mu minsi ya mbere nkahita mbona nakura nkahita nkubonamo umwanzi wanjye imbere yanjye kandi atari nako biri yego bivuze ngo niba ntabwo nshyize nakubwira ngo mwiriwe cyangwa mwaramutse nkakwihorera ku bantu bose bivuze ngo hari igihe se wegeze kubona umusore ushaka kuba yatse ntabwo icyo gihe ntabwo nakigeze kuko abantu bose bahoraga babona ntigunze ntabwo nigeze ngira ibintu by'ibyishimo bahoraga babona ntigunze noneho abenshi bakananinya kangendera kure ndumva nimba nta kindi kintu wadusangiza muri ubwo buhamya bwawe twakureka seka niba ari cyo wumva wibagiwe watubwira ndumva nta kindi numva nibagiwe nta kindi wibagiwe urakoze cyane imana iguhe umugisha kandi imana ikomeze ikurengere inakurwanirire yesi ngira ngo murakoze cyane mwabyumvise ikiganiro twagiranaga na Florence cyarangiye aduhaye nimero ze uzabishobora ni ukuri ashobora kugira icyo akora nimero ze 081 81 67 01 ibaruye kuri Musabyimana Florence wamwandikira kugira ngo mwe mwabasha kuvugana ugire ibyo wamufasha bishoboka mu buzima yatubwiye ko akenera pampa yatubwiye ko isabune ibyo kurya yatubwiye ibintu byinshi kandi ndabizi ufite ubushobozi ushobora kuvuga ngo ushaka guhindura umuntu ubuzima muri uno mwaka birashoboka ushobora guhera kuri Florence waba ukoreye umugisha cyane murakoze imana ibahe umugisha